hari imvugo nyinshi twatangamo ubuhamya bwacu. Nk'ubu ngiye hari nk'umuntu benshi baranyandikira, Eva nari ndaya nakoraga iki, nari igisambo mbabariranze ntange uko byagenze. Uyibaze giye kwakira uwo muntu, ntago mpagaze hano ku ma views nje nawe babwiye mba nshaka ikintu mbabwira kigira umuntu kigirira akamaro. Ntago bari abantu twababura, ariko sinshaka ko YouTube channel yanjye izacaho ibintu nk'ibyo ngibyo. Ntago ari byo nifuza, ntago nshaka ko abantu banjye bazumva ibintu nk'ibyo. Ntago ari byo bintu dukwiye guha umwanya. Aka kanya hari ibintu byinshi twakwigishanya, twakwigisha abantu, ariko bitarimo imvugo nyandakazi ziranga umunyarwandakazi. Ntago ari byiza ngiye ninza kureba icyo gihe wenda abana bawe niba ari bakuru urabivuze, niba bakuru tungana natwe turasobanukiwe, ariko umwana wawe azagira abana. Abana bavuga ngo hari umuntu watubwiye ngo grandma wanjye yigeze gukora iki ikiganiro, urugero kwa Sabe cyangwa kwa Chita, hano hariho hose umwana ajye kukireba. Tekereza ibintu umwana azumva, tekereza umwana neza agahita akirika. Murabizi kari akantu gato aba YouTube babanzaho ko kugira ngo abantu bahabuke bumve icyo kintu, unagahita avuga ngo nari ndaye ngo hanaha. Ibaze umwuzukuru wawe. Hey everyone, umeze ute? Nizere ko umeze neza. Ndabiri ku nyine kuko nahinduye look atari uko nari nsanzwe nza. Ndumva ndishimye, ndumva nyine ntazi ukuntu nabivuga. So mbanje kubasohoza muri byose, nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza, ndashima Imana. Ndumva ndishimye cyambere iyo ndi mu mwambaro, iyo nambaye neza, iyo nambaye ibintu nkunda, iyo nambaye ibintu numva nishimiye, akanyamuneza rwose kaba gahari. Mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, ari amahoro. Aho muri nijoro mwiriwe neza, aho muri mu gitondo mwabyutse neza, amasaha yo hagati mwiriwe neza. Nizere ko mwahashye, mwaronse, mwabonye umugisha, nta gikuba cyacitse haba mu miryango yanyu. Bari mu Rwanda aho ni amahoro, turi amahoro, leta ni amahoro, umutekano w'igihugu ni amahoro. So iyo nariye, mwana wanjye yariye, umugabo ameze neza, mama, abavandimwe, famiye yanjye, famiye yo ku mugabo, data bukwe na mabukwe, baramu banjye n'abana mu kazi, bose nyine abantu muri rusange ni amahoro, namwe inshuti zanjye ni amahoro, banumva ari wo mugisha wanjye. So nibyo. Wakwibaza ngo kubera iki nambaye gutya? Rero mpamvu nambaye gutya, naje kuvuga ku mwambaro igitenge. Naje kuvuga umwambaro w'umunyarwandakazi, naje kuvuga umwambaro w'umubyeyi, kandi umwambaro mwiza udateye isoni, umwambaro wiyubashye, umwambaro ukwambitse, umwambaro ukugaragaza neza aho waba uri hose. Niyo waba uri tuniyo, niyo wajya mu nama irimo perezida w'igihugu, nta muntu wagusubiza inyuma ngo nuko wambaye igitenge. Njye nkunda igitenge pe, mbere sinacyambaraga nkishaka, ntago natangiye nambara ibitenge, ariko umunsi nacyambaye. Mbabwize ukuri, mba numva nuko ari izindi gahunda, wenda ibindi bintu byose uba ushaka gukora utabikora wambaye igitenge, ariko igitenge niwo mwambaro ubaho. Nabonye mwiza pe, mwiza pe, udateye isoni, utakwambitse ubusa, utagaragaza amabuno, utagaragaza amaguru, utagaragaza nyine imyanya iyo ari yo yose, nyine ukwambika kabisa, ukavuga ngo ndiyambitse, ndiyubashye, nubahishije umugabo, nubahishije famiye, nubahishije mama, nubahishije mabukwe, nubahishije data bukwe, nubahishije umuntu wese unkunda. Rero impamvu nyamukuru nashyizemo uyu mwenda, ndagira ngo
nereke abantu bashobora kuza gukurikirana iyi video ko igitenge atari umwambaro uteye isoni, ari umwambaro buri mudamu wese. Ntago ari ngombwa ngo umwambaro wa igitenge cyambara ari uko umaze imyaka itanu wubatse. Ntago ari ngombwa igitenge cyambare ari uko wabyaye. Ya ntambwe utera ubu mudamu, ya ntambwe utera ujya kubana n'umugabo wakayiteye ushyiramo uyu mwambaro. Kandi nkashishikariza buri muntu wese arambara igitenge. Ndakwinginze ambara igitenge, kigerageze dodesha igitenge muri modeli ushaka, dodesha ibara ushaka, wambara igitenge. Kandi ndakubwiza ukuri kuzanshimira. Impamvu njye nambara igitenge bwa mbere, nari ngiye gusenga. Okay, nibwo bwa alright, aho ngaho naho nacyambaye nkava mu rugo. Noneho umunsi wa mbere nkishyiraho igitenge. Nari narabyaye Roxane. Noneho nyirasenge ubwo nanjye ni masenge w'umugabo wanjye, niwe muntu wa mbere wampaye igitenge. Arakinyoherereza, ndacyambara. Nibwo bwa mbere nishyizemo igitenge. Ntakubeshye, ntago nahise ntiyumvamo ako kanya. Noneho nahise noherereza ifoto y'icyo gitenge mabukwe. Niwe nabwiye nyine muhereza ayo mafoto. Ariko ntaranabirengaho, shimira Imana yampaye mabukwe mwiza, mabukwe umfata nk'umwana, mabukwe unkunda. Nkimuha ayo mafoto yarambwiye ngo akumana ngo igitenge kirakubereye. Yesu we, kubera noneho sinari ndi kukiyumvamo, nanga kubeshya Imana imbabare. Nyine ntabwo nakiyumvagamo, ariko ukuntu mabukwe yansubije neza akambwira igitenge kirakubereye, uri umumama mwiza, jya ubikunda, igitenge n'umwambaro mwiza, arawunkundisha. Kubera kumukunda no kumwubaha, naravuze ni kubera iki ntaho ikintu mabukwe akunda, kuki ntakwambara igitenge kandi agikunda. Ibyo byonyine byatumye mpita nkunda igitenge. Noneho kugira ngo nanamushimire, ntangira kujya njya gusenga. Buri uko ngiye gusenga, umunsi wa mbere nyine nambara igitenge, nari ngiye gusenga foswe Kimironko. Ariko mbabwiza ukuri, sinari nzi kucyambara, ariko nashatse umuntu aramfasha ndacyambara, ariko cyari kimbereye. Nanjye nkabyumva pe. Agafoto, ifoto nyine uhita uyibona, cyari kimbereye. Muha amafoto, arishima. Mbona ukuntu mabukwe yishimye. Mabukwe ubundi abantu bajya bavuga ko aba mabukwe atari abantu beza. Njye rero impamvu ya mbere yanejeje ni uko nabonye mabukwe mwiza kandi unkunda, umfata nk'umwana. Ndi umukazana ariko ahanini amfata nk'umwana, arankunda. Mabukwe turavugana, kandi nshimira na data bukwe, ni abantu beza, turavugana, bamvugisha nk'umwana. Ntago bamfata 90% nk'umukazana, ahubwo bamfata nk'umwana uri mu rugo. Ndi umwana mu rugo kuruta uko ndi umukazana. Rero nanjye niyo mpamvu uwo munsi navuze ngo ikintu gishimisha ababyeyi banjye ba kabiri Imana yampaye, ababyeyi bambyariye umugabo, ni ukubaha ishusho bashaka. Apana iyo bashaka kubona, ahubwo nkaba uwo bashaka kombawe. Umukazana mwiza, umukazana wishimiwe n'abantu, umukazana nyine ugaragara neza, wiyambitse, utajya wiyambika ubusa. Na mbere njye sinkunda kwambara ibintu bigaragaza umubiri wanjye, ariko none ubwo ngize ababyeyi bafite ibindi bintu bakunda, ngomba kujya mu ruhande rwabo. Abandi bakobwa aka kanya mu Rwanda, hari umukobwa ushobora gutinyuka akavuga ngo Imana ngizampe ngo umugabo ngo udafite nyina. Barahari, murabizi, muraza kumbwira. Kuko hari abantu nyine badakunda ba nyirabukwe, ngo iyo ushatse ngo umugabo ngo ufite nyina, ngo ni nk'aho muri abagore babiri mu rugo. Ibintu nyine abakobwa dukunda kuvuga, kandi si byiza. Wowe uzasaba umugabo mwiza, kandi wabonye umugabo mwiza niwo wahanda bafite nyina mwiza. Ntabwo umugabo mwiza ari we wireze, ahubwo kugira ngo abe umugabo mwiza yagize nyina mwiza.
mujye mumenya guhitamo musaba Imana, Mana uzaduha umuryango mwiza, Mana uzaduha umugabo mwiza. Ibintu byose birashoboka. Ushobora kuvuga ko udashaka umugabo ufite nyina ukamubona kandi akakubera umwana mubi. Warasabye Imana ko wabona umugabo udafite nyina. Imana ikamuguha, ariko ibyo nibyo wasabye nibyo Imana yagukemuriye. Ariko iyo usabye byiza, iyo usabye ibintu byinshi, Imana iguha byinshi. Iyo usabye bike ubona bike. Ntabwo Imana iguha ikintu utasabye. Yego itureba mu mutima, tugira ibyo dusaba ariko Imana ikaduha ibyo dukeneye, ibyo ibona dukeneye. Ariko iyo usabye neza, nta kintu cyiza kibaho nko kugira nyoko ukwe mwiza. Mama ndagushimira, aho uri Imana igihe umugisha ikongerere ubuzima bwo kubaho, tuzabashe kurambana. Umuco mwiza wahaye umuhungu wawe uzana wumpera abana, njye bizanezeza. Nina nabasanga nzaba nzi ngo nsanze ababyeyi, nta kibazo njyangira, kuko ni Imana yarampaye umubyeyi, umugabo mwiza nuko yarezwe n'ababyeyi beza. Ntabwo umugabo mwiza ari ubyitoza, nuko aba yaravutse ku mubyeyi mwiza. Rero mabukwe niwe muntu watumye nyine nkunda igitenge, noneho n'iminsi aheruka hano yanguriye ibitenge byinshi. Y'ikini nacyo ni kimwe mu bitenge yanguriye. Sa rero urumva ko mfite impamvu. Rero ndi kuvuga ngo si kwambara igitenge si ngombwa ngo ube ari uko ushatse vuba cyangwa umaze igihe. Kwambara igitenge byagatangiye umunsi ubaye umubyeyi. By'igitenge ntabwo kijya kintera isoni. Impamvu ya mbere kitantera isoni, igitenge nakuze ndeba mama cyambara. Nta munsi n'umwe nigeze nsohoka mu nzu ngo nsange mama yambaye ikabutura. Nta munsi n'umwe nigeze mbaho mbona mama yambaye ipantaro. Nta munsi singayaba yambara, ntimunyumve neza. Ariko igitenge nakuze mama yambara kitaramutera isoni. Nyogokuru wanjye yambara igitenge, mabukwe yambara igitenge, shangazi yambara igitenge, masenge, buri muntu wese. Ntago njye nambara igitenge kuko ngira ngo abantu babone ko nyine abantu bambone. Icya mbere nambara igitenge kuko ndi umubyeyi, icyo nicyo cya mbere. Nambara igitenge kuko ari ibintu nigomba nk'umunyarwandakazi. Nambara igitenge kuko kitanteye isoni. Nkuko nabivuze, ntago igitenge kitateye isoni mama ubyara, mama ubyara, mama wa mama ubyara, bose n'umwambaro biyambika bakumva baraberewe. Ntago igitenge madamu perezida uwo ari we wese, urugero nka perezida w'u Rwanda, ntago igitenge madamu yakwambara ngiye cyakanteye isoni. Ndi icya mbere jye niyo nambaye. Ikindi iyo nambaye igitenge nuko ndi mama w'umuntu, nuko nahindutse undi muntu. Ni nitandukaniro rinkura mu bukobwa binjyana mu budamu. Rero sinimva impamvu umukobwa ashobora kwicara akavuga ngo barahari benshi turanabaza, njye sinakwambara igitenge kandi ni umudamu. Wenda ni amahitamo yawe, sinkujajinze. Ariko niba utanacyambaye wikivuga nabi, kuko icyo gitenge uvuga nabi aka kanya mama waracyambaye. Undi mubyeyi, umubyeyi w'umugabo waracyambaye, nyine nyokobwe waracyambaye, shangazi wanyu aracyambaye. Igitenge n'umwambaro mwiza pe. Njye haba ahantu hose, ahantu hari nzi ko ndi buhuriye n'umuntu mukuru mu nama ya famiye, kujya gusura mama, n'iyo ngiye gusura mama nambaye igitenge, mama arishima akavuga ngo wavuyemo igikotamu cyiza, ngo urasa neza, ngo igitenge kirakubereye, ngo uri kirekire, ngo igitenge kiragukwira, ngo uradibushye. None iyo ndi kuvuga ngo maze kubyibuha, ngo nshaka kunanuka, mama ahita ambwira ngo no, ngo nta gitenge kizongera kukubera. Umva ngo nyine ukabona arahangayitse, mama jya ukunda kwambara igitenge, abantu banzi mu buzima busanzwe. Ni ukuri nkunda nko ku cyumweru nk'uyu munsi kujya gusenga nambaye igitenge, kubahisha umugabo washatse, kubahisha mabukwe. Yavuze buriya nk'iyo nka mabukwe wawe abonye uri kumwe n'umuhungu we, urumva wambaye nyine ako gatenge kakubereye, ukuntu biba biryoshye. Ni ukuri babyeyi beza, bana bato, ndabashishikariza. Ntabwo ndi mukuru, ariko hari abo nduta, hari n'abanduta. Hari abo natanze gushaka, hari n'abantanze. Ariko ni ukuri igitenge, niba hari ikintu kibaho cyiza, kwambara igitenge. Niba ufite n'iyo mpeta ukayambara.
nyine biha umugabo aravuga wawe umugore wa umudamu wanjye ari proud yo kuba ari umubyeyi ari proud yo kuba yakwambara igitenge nge niba umpaye impano yanjye bwite buri umpaye igitenge ntago nacyanga kandi none ikintu gitangaje hari ubundi bitenge bigira amoko hari byitwa ngo bya super ngo bigura nyine ngiyo note ya desa nibyo nyina bata nibyo adamu wakiri bato bakunda ntawe nshinjije mwese murabizi mu buzima bwanjye mbabwiza ukuri sinjya nkunda kubeshya abanzi baranze sindambaraho super oya sinambaraho super kandi ikintu kirenze ikintu kirenze sinanayikeneye uzima munayikeneye iki gitenge si super nagatenge gasanzwe kari muri ayo mafaranga atari menshi kandi murewe ukuntu kambere kandi ari ahantu umuntu wambaye super cyamubihi ariko igihe cyose cy'ingenzi nshaka kuvuga super ntabwo ngiye nambara igitenge ngo nuko nambaye amafaranga ntukambare igitenge ngo nuko gihenze ambara igitenge kuko we n'umutima wawe uguhamya kuri umubyeyi ushaka kwambara igitenge ambara igitenge kuko uri mama w'umuntu cyangwa uzaba mama w'umuntu ambara igitenge kuko igitenge ni umuco mwiza ni n'umwambaro mwiza ku buryo umwana wawe atazagira ipfunwe ryo kwambara igitenge uko ibitenge tureka kubyambara niko abana bacu noneho tuzageraho batanabizi batanazi ko igitenge ugasanga umwana yarerewe mu mahanga mama we ntarikoze igitenge none se umwana azabwirwa n'iki k'igitenge ari umuco nyarwanda cyangwa umunyarwandakazi w'umubyeyi abagomba kuba afite igitenge ukajya gusura umugeni n'ukuru maze umwaka ugasanga nta gitenge agira nibyo bamuhaye bitaradodeshwa none se mubona gute munyihere utwo dutenge mwarambitse mu nzu mutari kwambara nka twidodeshereza niba mutadukunda mutumere kuri makege mureke gupfunyapfunya utwo dutenge nge turambere nuguri mwitunutsa rumva mwitoza urwo ruhumbu utwo dutenge nukura agatenge karambera ni munyihere niwandika muri comment section ngo nshaka kuguha igitenge izina ry'imana ejo cyarara kingezeho ariko umbwiye ngo ushaka kumpa ipantaro I swear ahubwo nanjye waza nkayiguha tugahane ukuri kw'imana nge nkunda igitenge si ukwigira mwiza abantu abanze baranze njyewe nkunda igitenge rero umuntu ufite udutenge watoje uruhumbu mu ivarisi yawe urindiriye kuza kwidupfunyapfunya pe udidodeshereza impamvu ya mbere nge kubaha nakunda super ni iyi super irahenda kandi yego aba nge numva ihendera ubusa koko super impamvu ihenda ego harimo ibitenge ngo bigura desi none hizo desi njye mitanzifata nkazikubitamo ibitenge bitanu nkabigura muri ya 200 igitenge kimwe umuntu akagura superi akabwira umugabo abagore akenshi nukuri tujya tugira imibare mike ugasanga ubuse ntihari umuntu nshobora kurusha kuberwa n'iki gitenge kandi yambaye superi ntago kuba wambaye umwenda uhenze aribyo bivuga kuberwa hano ubwi utangiye gushiraho umwenda uhenze ari uko ubukunda icyo kintu ahubwo nyine uri gupretending ariko nge ndeka super irahenda kandi ibitenge ntago ari umwambaro duhozamo buri munsi ushobora gusanga niba afite ibitenge nk'icumi hano harimo super ebyiri zonyine noneho ugasanga aho ngaho hagiye njyaho kujya ngure super ni ukuri kw'imana njyewe unampaye gift ya super waba umpemukiye kuko menye ko ngiye kwambara super irimo ibitenge bitandatu ntabwo najya gusenga nge numva nge ndishimye harimo gusesagura nge naguramo ibyo bintu n'ibindi bibiri nkabiha abadamu batabashije kugura ibyo bitenge mbabyeyi beza tureke kwica umuco wo kutambara ibitenge ibitenge ni umwambaro mwiza kandi ikindi ni urugero rwiza bitugaragaza neza twagakwiye kugira indangagaciro tukakomeza tukazisigasira ziranga umunyarwanda ndetse n'umunyarwandakazi nk'uko bigoye kuba utabona
nyina abagabo baba bazi ngo barambara iryo kote ahantu bafite ikintu cyo kwambara natwe tumenye ngo umwambaro w'igitenge ni umwambaro ugomba guhoraho ni n'umwambaro tugomba gutoza abantu bazadukomokaho nkuko nge nabibabwiye mu buzima bwanjye sindabona mama mu wundi mwambaro ibaza umubyeyi umwambaro aba yambaye mama avuka ageze nko mu myaka 60 aracyawambara pe kandi kiramubereye pe kiramubereye mama berwa n'igitenge ku rwego utakunga rero nanjye niba mama yambara igitenge mabukwa akambara igitenge nisi ndinde wo kugira isoni ndinde wo kugira isoni kandi mama ataragize isoni mama yarampetse mu gitenge mama yarankundishije kuba umubyeyi kuba ndi mama w'umuntu kuba ndi mama w'umuntu byonyine n'urugero rwiza rwo kwambara igitenge kandi hari abantu dukoresha YouTube ababyeyi muri rusange mumbabarire si ukuvuga si ukwigira nyirandabizi cyangwa gushaka kubavuga nabi ariko is YouTube dukoresha ababyeyi muzihanganire ubuzima mwaciyemo si ngombwa kujya kuri YouTube nguze umunyamakuru agukoresha amakosa uvuge ngo njya mbibona nk'urugero yengewe ego gutanga ubuhamya pe bira bintu ni byiza ariko si niba zakonde ari byiza kuza gushima Imana kuri YouTube ngo uvuge ngo narasambanye mu Rwanda narasambanye mu Bugande narasambanye Tanzania narasambanye aha hose okay n'ubuhamya ni nzira y'ubuzima waciyemo ni ibintu byakugoye ariko buri buhamya ndabyemera ko wabudusharinga ariko ukabudusharinga mu buryo bwiza nyine udakoresheje imvugo nyandagaza udakoresheje imvugo iteye isoni kuko ngiye ibyo wenda ntacyo bimbwiye ndasobanukirwe ndarebye ibintu maze kuba mukuru nkabisobanukirwa ko wazibye wagize ubuzima butari bwiza ariko urugero murabizi ko ibihe bihe ibindi igihe kizagera ubutakiri kuri inose kandi warabyaye abana bazakenera memories anyina none nibaza kuzi nibazishaka avuga ati mama wawe yigeze gukora ikiganiro umwana wawe utazi nibyo ari byo udashobora no gusobanukirwa ibyo ari byo aza areba ikiganiro nyina avuga ngo nabaye indaye bira bintu dukora ababyeyi bizakoreshwa abana abantu babangamira abana bacu bababwira nabi bavuga umwana wawe akora ikosa wumva umuntu aramubwiye n'ubundi ni wa mwana nyina yari indaye nta kundi byagenda none se nyina ntiyari indaye ibaze hari imvugo nyinshi twatangamo ubuhamya bwacu nk'ubu ngiye hari nk'umuntu benshi baranyandikira Eva nari indaye nakoraga iki nari igisambo mbabariranze ntange uko byagenze ibaze giye kwakira uwo muntu ntago mpagaze hano ku ma views nje nayo babwiye mba nshaka ikintu mbabwira kigira umuntu kigirira akamaro ntago bari abantu twababura ariko sinshaka ko YouTube channel yanjye izacaho ibintu nk'ibyo ngibyo ntago ari byo nifuza ntago nshaka ko abantu banjye bazumva ibintu nk'ibyo ntago ari byo bintu dukwiye guha umwanya kakanya hari ibintu byinshi twakwigisha abantu ariko bitarimo imvugo nyandakazi ziranga umunyarwandakazi hagari byiza ngiye ninza kureba icyo gihe wenda abana bawe niba ari bakuru urabivuze niba bakuru tungana natwe turasobanukiwe ariko umwana wawe azagira abana bavuga ngo hari umuntu watubwiye ngo grandma wanje yigeze gukora iki ikiganiro urugero kwa Sabe cyangwa kwa Chita hano hariho hose umwana ajye kukireba tekereza ibintu umwana azumva tekereza umwana neza agahita akirika murabizi kare akantu gato aba YouTube babanzaho ko kugira ngo abantu bahabuke bumve icyo kintu unagahita avuga ngo narindaye ngo hanaha ibaze umwuzukuru wawe uzahera kuri iryo jambo aricyo kintu abanjirijeho yaraje kukureba yarazi ngo yenda ushaka kuvuga ubuzima bwa yarazi ngaje kureba grandma wiwe umuntu bamubwira ko inkuru yari umuntu mwiza nta kibazo yateraga abantu yari umuntu uzi kuganira namara nakirika kuri cya kiganira avuge ngo narindaye aba ari cyo kinahera ndabasabye ababyeyi simbagira inama mu buryo bwo gushyanuka mumbabarire simbagira inama mu buryo bwo kwigira nyirandabizi cyangwa nk'umuntu baruta ariko mbagiriye inama ku mubyeyi tutitaye ku myaka mfite cyangwa iyo ufite
ikintu wifuza nje ikintu mu buzima bwanjye ntashaka ku mwana wanjye azakora gituma byonyine kungira umubyeyi hari ibintu ntashobora gukora buri muntu wese abafite ubuzima yaciyemo butari bwiza ariko kubwa ibyo turinda abana bacu ntagari ngombwa ngo tubishire kuri kamera ntagari ngombwa uze uvuga ukuntu waryamanye n'abantu bakomeye wagiye Nigeria wakoze ibi wagize gute ngo waryamanye n'imbwa za Dubai ngo wakoze ibi ibaze je byo bintu biranambabaza nkumva noneho chaka no kurira kubona umuntu umubyeyi ari gukora ibyo bintu kavuga ngo Imana ishimwe okay ugahita wongeraho ngo Imana ishimwe ko nabyaye kandi iryo shimwe ni ishimwe wagahaye Imana mu mutima wawe wowe ubwawe ugahaguruka ukajya hano mu rusengero ukavuga ati kubera Imana wankoreye iki urusengero ndarutangamo ituro ry'ishimwe kubera mana wankuye kuri buri buzima tuziranyeho kubera mana wankuye muri iki gihugu kubera mana wankijije uramwuga nahozemo kubera mana wankuye higisuzuguriro kubera mana wowe ni imana yawe wowe n'umutima wawe ishimwe nkaririya ryo mu nzira ikomeye ryo mu nzira y'umusaraba ryo mu gahinda gakabije waciyemo ryo gufatwa nabi ryo gusuzugurwa ibintu nyine wumva nawe wakabishe yaringa abantu bakagira ubwoba buri icyambere nuko wihana ibintu byose wakoze warangiza Imana yaguha imbabazi ukamenyana na Imana iziki imitima yacu yamenetse ariko twe nk'abantu turabyumva tukajajinga gusa nta nubwo burenge nshobora kumva bira bintu ngo nishire mu mwanya waciyemo mbifatira umwanya ahubwo nk'abantu hagari ko tubyumva ahubwo abantu dukuramo ibyo tunenga ukibivuga nge ndabinenga nkavuga yese okay waciye mu nzira nzi mbi nkanandika comment ariko kubwo umutekano w'abagukomokaho bira bintu ntabyo tuba tuzi hari n'umwana none bira bintu giye kintu bitinyira birafasha urubyiruko abana bakiri batoya kumva kingo umuntu akaza akavuga ngo urugo rwanjye rwarambihiye hari ama YouTube njya mbona babihereza umwanya ngo umugabo wanjye ngo twamaze imyaka ngitanu ngo nta kintu duhuriyeho ngahibaza ibyo bintu umwana w'imyaka 20 nabyumva heta avuga ati suhundi nge ndabera icy'umudamu niba abambanjirije bitari kubagendekera neza ugasanga aho guhereza njemba nifuza ahubwo ko nahereza ibiganiro aba mama babaye successful mu rugo bagasharinga inkuru nziza bagasharinga uburyo ntago ni urugo rwa Chantari rutaraguhiriye ntago rwa Clementine ruzanga kuko ingo zanyu ntago ari impanga ntago ingo zanyu zigomba kugenda kimwe bizakunda hari uwo byanze hari n'uwo byakunze rero si byiza guhereza abantu bavuga ingaruka zo mu rugo apana guhereza umwanya nge nshaka mujye muza kuri YouTube yanjye muvuga ibyiza byo kubaka abana bato bajye bazavuga ati nubwo bari abavuga ibibi ariko hari ahantu hari YouTube Eva John TV hari ahantu bavuga iby'urugo rwiza arano bavuga ko ukuntu ushora guhirwa mu rugo ushaka kugira umugabo mwiza niyo mwamwe mufite abantu n'abantu kuko nago waburi kintu upfa n'umuntu kuko umuntu mwamwara huyu maze iyo myaka 30 na maze 35 aho ngaho nago haburamo akantu kabagonganije rero nkashaka umuntu nkifuza umuntu wakwigisha uburyo abantu basubira mu murongo apane kuvuga ngo njewe ntago nigeze mpirwa n'umuryango umugabo abagabo n'imbwa akose iyo wise umugabo imbwa uba wise buri mugabo wese uri muri yise uba wise papa wanjye imbwa uba wise papa warunaka imbwa kandi mwibaze n'abagabo bose bakomeye muri iki gihugu ubarundanyije mu gatebo kamwe gahundanye iyo mitwe bose ngo nutubwabwa nyine rumva kandi ibyo bintu nibi kwita umugabo imbwa ntabwo bivuze ko umugabo niba yaravuga ngo Regis wiremera mu murenge uyu n'uyu mukagarakana ku mudugudu akana uwo muntu nimbwa wivuga ngo abagabo nimbwa kuko hari abagabo benshi b'umutima mwiza hari abagabo batarakora nikosa na rimwe udakwiye kwita iryo zina kandi nukuri abagabo simba ntaga abagabo nuko ahubwo ikintu mubitira imbwa nuko ibintu mwe expecting atari byo musanga ariko abagabo ntitukabita imbwa ndabasabye iryo jambo aba mama abagore muri rusange abakobwa muri rusange ibyo bintu mubyikuremo ntimukwita umuntu ngo nimbwa kuko uwo muntu abazaba papa w'umuntu uwo muntu azatunga umugore isi rizengurutse ashobora no kuzazenguruka agatunga murumuna wawe you never know so rero ikintu nababwira nk'abadamu cyane abakoresha social media mwige kwakira abantu bavuga ibintu byiza kuruta ibintu bibi
kuko ibintu bibi natwe biraduhahamura kuko nubu wumvise ikintu kibi njye umugabo wanjye nankorera ikosa agakosa gato nzahita nkubita umutima kuri cya kiganiro mvuga tu uyu mugabo ntagiye kumbera nka runaka ntangire mfate umugabo wanjye cyangwa umugabo runaka amufate mu ishusho y'undi muntu kuko mutwuzuzamo ibintu bibi kurusha ibintu byiza njye rero nabashishikariza kujya mwirinda kwirinda kamera kwirinda umunyamakuru wabashaka agukoresha amakosa abandi nibabyumva batuma abantu bose babyumva we yinjize muri ubwo buryo kandi akwiciye ishusho akwiciye ishusho yahazaza kandi zakurikirana n'abana bawe ibyo bintu muvuga biza abana bagenzi b'abana bacu bazabikoresha babarwanya murabizi kwishura kuna abana baniyunzura ugasanga ngara kantu wavuze ki jambo ry'urukoza soni baragakase gacwendinze ku ishuri ahantu umwana wawe yiga habana benshi byo ngibyo nge ndi n'umwana muto nkurikije ukuntu umwana batekereza byananyorohera kwiyahura kubera ikintu abana bari kunkorera twirinde amagambo muvuga twirinde imyambaro twambara ikindi twirinde ikintu tugaragara nk'abamama niba wumva ushakira umwana hazaza hawe heza hategure hakiri hatoro hategure mama warunaka mama w'umwana w'umukobwa ntago kuye kumuhura urugero rwo kwambara ikariso kuri social media nukuru rwo ntagara urugero wenda nje uko siko uko nje niko ntekereza nimunyumve nawe kuko wifuza ku mwana wawe azabana we nyina w'umuntu wifuza ku mwana wawe azakura neza nitwe tugomba kubigira mu ruhare ntago umwana aba mwiza ngo umwana arerwa n'ababyeyi beza kugira ngo umwana w'umwana mwiza arerwa n'ababyeyi beza tugire dufasha igihugu kiradufasha dufite umutekano dufite ubuyobozi bwiza nta kintu niki yaba amashuri aroroshye bwa ubuvuzi buroroshye nta kintu niki n'ukuri uri mu Rwanda uzitwaza ngo uvuge ngo umwana wanjye yabuze iyo opportunity ngo kubera iki nitwebwa kenshi ababyeyi tubitera rero ntabatindiye bakunzi banjye nizere ko iki kiganiro muri bugikunde kandi ni mu gikunda ndaza kwibona muri comment section navuze nagerageje noneho kwitonda brage nyinshi naziretse kuko nashakaga kuvuga ibintu bindi ku mutima nk'umubyeyi apana noneho nka Eva nge mbivuze nk'umubyeyi ni ubutumwa ntanze nk'umubyeyi mbitanze ku babyeyi bagenzi banjye mbutanze ku muntu wese wifuza kuba umubyeyi ikintu cyonyine nabwira abakobwa mwirebere ishusho y'umuryango mu ngo zitabaye successful ndabasaga wijya gufata umugabo uvuge ngo umugabo ngarahinduka wikwite expecting cyakora ko umugabo azahinduka wevuga ngo umugabo ndamukunda turubatse ibyo Imana izadushoboza tuzabigereho nizere ko muri bubyumve kandi mumbabare mu nyandikire ikiganiro n'ugikunda muri make yaba ari abapapa ndabasaba kukireba ari amama yaba ari abakobwa umbabarire mu kirebe niba ari ijambo ribi navuze niba ari ryo mwitaho ubwo mwite ku meza menshi navuze kandi nta muntu nigeze nkora iki kiganiro ngamije kubabaza nta numwe so Imana ibahe umugisha mwakoze kubana nanjye bye bye.